Ariko njyewe njya mbona abakire nta n'ubwo bamugira. Ariko baba baravuze ngo iyo umuntu afite amafaranga, ngo iyo umuntu afite amafaranga n'ubwoba buragenda. Gusa nanjye ninyira buriya nzashira ubwoba njye mugisha umukobwa umutima utari mu kwaha. Bose naribagirwa, navuganye na Clarissa, umukobwa wari hepfo. Mbere ngo umutima uransimbuka. Wari wavugisha umuntu ukumva akuye karamanutse mu mugongo no mu gahati hati kagashoka. Ariko wakoreka ubundi ukabanza ukajya mu nzu. Ariko ibyo nanabikora nyuma. Ngaho mbwira rero ukuntu usigaye ukundana n'abazungu, kuko ntabwo wakatira bariya abakobwa bose udategereje umuzungu. Ngewe kansubiremo ka kantu nabwiye wa mujama. Ngewe Imana inkubise agasura nk'ako kawe n'udufaranga nk'utwo ufite, Kigali yose yakumva umudiho wanjye, ibyana byose byararana inda yanjye. Ndakwirukanye. Ngo iki? None se niba utari busekere Kentayi, basi nta nubwo uri busuhuze impanga yawe. Impanga yawe utanirwa uza no gufata no kuri airport, eh? Come on, like I told you on the phone, nagombaga kuruhuka ko mfite akazi mu kanya. Icyangombwa ni uko wageze amahoro, kuko se ntabwo uri bunsuhuze. Simusuhuze uduha impano. Ziba nawe. Ndabyemeye muri impanga.